Byihorere. Arimo aragwa. Si uwo muzanye se? Atangiye kuvanamo inkweto nyagasani. Nta nubwo ari kumva, nta nubwo akibuka izina rye. Ntabwo ashobora kukumva byo. Ntabwo yakumva nubwo wazana iki. Ntabwo yakumva. Inkweto akaba arazikwihereye tayari. Ntabwo yakumva. Muga uyu muntu amugeze i Kigali. Uramugeze i Kigali. Muga kagiye kwiyambura imyenda se kandi. Usibye n'iriya n'indara yiyambura. None se muga kuzo mani muvaneho kamera, muvaneho kamera. Kamera yo ni muyivane. Muvaneho kamera ndabona. Muvaneho kamera mani. Muvaneho kamera murezi. Ntabwo nshaka ko mugumishaho kamera ni muyiko. Muvaneho kamera. Umva munyamakuru kamera yivaneho. Kamera yivaneho ntabwo nshaka ko ibintu isi yose ibibona. Ndabigusabye kandi kamera yivaneho. Kuko niba nyereka yuko ntacyo ndicyo, reka nanjye mwereke ko ubwenge bwe mbufite. Kandi ntugire ikibazo, ntugire ikibazo. Karabaye. Katinye kuvanamo n'ijipo se kandi. Byose arabikura. Muga mana nyagasani. Umva wavanye kamera mani wikambye kundi mwana usava no kamera. Wavanyeho? Sabye kare ko muyikuraho. Wavanyeho? Uravuga ni karisa arayikuramo. Nsanze uri kumbesha kamera icyo Yesu mwami. Wavanyeho kamera mani? Sinsabye se? Wavanyeho? Nta mbweze ko nta kibazo ari bugire. Nese ko imyenda yaguhaye. Avanye muri Kristo. Bakunzi ba channel yacu ndabasuhuje aho muri mu mpande zitandukanye z'isi, nizere ko mumeze neza cyane. Ndashimira abantu tubana umunsi ku munsi, abantu muduha ibitekerezo, muri abantu b'ingenzi cyane, abantu mwamaze gukora subscribe turabashimira cyane kubera ko bituma tubona ko tudakorera ubusa, bituma tubona ko turi kumwe namwe umunsi ku munsi. Mukibona amashusho ari kuri kamera zacu muribuka uyu mugabo cyangwa se uyu muganga twagiye dukorana ibiganiro bitandukanye, ndetse mwanamubonye ku ma channel wenda agiye atandukanye kubera ko arazwi cyane. Rero mwagize ibitekerezo mutanga, mugenda bamwe mwemera ibyo akora abandi barabihakana, ariko haza kugira abafana cyangwa se abakunzi bacu benshi bandika bavuga ati muzaduhuze n'uyu mugabo tuganire, muzaduhuze nawe, mwabisabye muri benshi cyane. Tuza gufata muri ba bandi benshi turavuga ati reka dufatemo umwe wifuza kumubaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye, tumuhuze nawe aze nko mu cyimbo cy'abafana bandi cyangwa se mu cyimbo cy'abantu bose bakunda channel zacu muri rusange. Uyu munsi rero niryo gahunda tugiye gukora, agiye kuba tuganiriza dusobanurira byinshi. Muribuka ko dusoza ubushize yatwemereye ko azatuganiriza atari mu kazi, akatubwira byinshi birambuye, tukamumenyaho byinshi. Uyu munsi rero twagarutse kumureba, noneho murabona ko afite umwanya uhagije, tugiye kuganira birambuye. Tuguhaye ikaze kuri channel yacu. Murakoze cyane. Umeze neza? Nta kibazo. Barakuzi cyane ariko ndaza kugora wongere ubibwire nyine nk'intore, warambwiye ngo uri intore. Ndi muganga Rwibasira Antoine. Muganga Rwibasira Antoine uzi mu bintu byinshi cyane. Ni nk'umuntu utakuzi n'iki wamubwira ngo ahita? Ibintu byinshi cyane nzwimo, icyo nzwimo ni ubuvuzi. Yego. Bwa gihanga cyangwa se ubuvuzi gakondo. Ubuvuzi gakondo. Nta bindi bintu menywamo, ibyo menywamo ni ibyo ngibyo by'ingenzi. Yego. Impande yawe iburyo bwawe wicaranye n'umukobwa mwiza cyane, abantu mukurikira social media zo mu Rwanda muramuzi, abareba televiziyo n'ama YouTube muramuzi mu mafilimi menshi agiye atandukanye, arazwi cyane. Uyu munsi ni ugiye kuba aganira na muganga Antoine, wamuha mikoro nawe wenda akibwira abadukurikiye muri uyu mwanya. Mbanje kubasuhuza. Yego. Witwa? Nitwa Umutesi. Umutesi gusa? Iryo se ntabwo rihagije. Ntabwo rihagije. Umutesi Fiona. Umutesi Fiona. Ko ibintu byose uba wabipinze. Oya, ntabwo ari ukubipinga. Ni ukugira gute? Numvaga rihagije ariko. Yego nta kibazo. Rero impamvu turi kumwe ngira ngo urayizi, waratubwira ati ndifuza kubonana n'uyu muganga, ngiye nkareba ibintu akora nyine nkagira ibibazo na bimwe mwibariza. Niyo mpamvu rero uyu munsi twabateranyije kugira ngo naho umubaze ibibazo by'amatsiko wumva ufite, wumva wamubaza nawe arahangahanga gusobanurire, ndetse turamubaza n'ibindi byinshi asobanurira abakunzi bacu. Yego. Umwanya ni uwawe, mugakira mikoro. Se nongere ngusuhuze imbere ya kamera se? Yego, ni Mutesi harya? Yego. Yego. Ubu rero ikindaje ishinga ni ukuba nicaranye nawe kano kanya nkagira byinshi nkubaza kubw'ubuvuzi bwawe cyangwa se ubuganga bwawe, sinzi uko ndibuze kubivuga. Ariko ngira ngo urabyumva. Ndabyumva. Nabonye ibiganiro mwagiye mukora ndavuga hoya ntago bishoboka, birangira mpamagaye nyir'ubwite ndamubwira nti njyewe mbabarira tuzajyane. Mubaza umunsi uruhuka, arambwira ati ku cyumweru nta gukora. Ku cyumweru ntabwo nkora, ni umunsi wanjye wo kuruhuka. Yego, niyo mpamvu rero twaje, ndumva nshaka ko tuganira by'umwihariko. Nta kibazo, nanjye niyo mpamvu nabakiriye. Kuganira nta kibazo Mwakoze kirimo. cyane kuduha umwanya. Ahubwo biriya biranshimishije. Wa mugani menye n'ikibagenza nyamukuru. Ikibagenza nyamukuru ni ukugira ngo mumenye ibyo nkora, ni ukugira ngo mumenye uko nkora, ni ukugira ngo mumenye aho nkorera. Nyamukuru ikibagenza ni iki? Oya, ikitugenza ntabwo ari ukumenya aho ukorera, ikitugenza ni ukumenya ibyo ukora, niba koko ari iby'ukuri nk'uko numvishe mubivuga. Ni iby'ukuri. Kuko ntago mbyemera, nta nubwo mbyizera. Urambabaje cyane. Ntubirakariremo.